Gereza uri mu ndege urebye mu idirishya, hasi yawe hasigaye umugabane wa Afurika, umuryango wawe, inshuti zawe n'ubuzima wari usanzwe umenyereye byose bigenda bigabanuka uko indege izamuka. Ariko imbere yawe hari igihugu wamaze imyaka urota, Amerika, igihugu benshi bavuga ko ari igihugu cy'amahirwe, igihugu cy'amafaranga menshi, akazi, amashuri n'ubuzima bushya. Ariko hari ikibazo kimwe, ese iyo ugeze muri Amerika bwa mbere ubona ibyo wari witeze cyangwa usanga ibintu bitandukanye cyane? Uyu munsi reka tugendere hamwe mu rugendo rw'umuntu ukomoka muri Afurika akagera muri Amerika bwa mbere. Hari ibintu bizamushimisha, hari ibizamutangaza, hari ibizamuca intege, kandi hari n'ikintu kimwe ashobora gutangira kumva nyuma y'icyumweru kimwe gusa. Azibaza ati cyangwa se azatekereza ko Amerika ntabwo imeze nk'uko nabitekerezaga. Ibi ni ibintu 10 umunyafurika ahura nabyo bwa mbere ageze ku butaka bwa Amerika. Ikintu cya mbere, ukigera muri Amerika uzatungurwa n'ubunini bwayo. Iyo umunyafurika ageze muri Amerika bwa mbere, ikintu kimwe gishobora kumutangaza cyane ni ubunini, imihanda miremire, inyubako, parikingi nini cyane, supermarket nini, ndetse n'uduce tunini tuba dutuwe n'abantu benshi, ariko ukabona abantu bake bagenda n'amaguru. Muri Afurika ushobora kuva mu rugo ukagenda iminota mike ukagera ku muhanda, ukagera ku iduka, ukabona abantu ku muhanda, ukagira umuntu ubaza uti waramutse, nawe akagusubiza ati waramutse. Ariko muri Amerika ushobora gusohoka mu rugo ukagenda ukongera ukagenda, kandi ugasanga nta muntu n'umwe ukuzi. Nibwo utangira gusobanukirwa ikintu gikomeye, ukavuga uti Amerika yubatswe cyane ndetse ikikijwe n'ibintu byinshi bitangaje. Ikintu cya kabiri gishobora kugutungura cyangwa se kizagutungura nugera muri Amerika bwa mbere, imodoka ishobora kuba nk'ubuzima. Umunyafurika ashobora kuba yarabayeho imyaka myinshi atunze nta modoka, ariko iyo ageze muri Amerika ashobora guhita abona ko imodoka atari ubuzima bwiza gusa, cyangwa se atari ubwiza gusa nk'uko tuzifata muri Afurika, ahubwo azasanga imodoka ishobora kuba yifashishwa mu kujya ku kazi, kujya guhaha, kujya kwa muganga, kujya ku ishuri, gusura inshuti, ibintu byinshi bishobora gusaba imodoka. Kandi icyo gihe ikibazo gishobora guhita kiza ako kanya, uzatangira kwibaza ngo nzajya nte ku kazi. Iri mu bintu by'ingenzi muri Amerika, nayizanana n'ibintu bitandukanye. Ikenera insurance, ikenera fuel, ikenera maintenance, ndetse ikenera na registration. Nibwo utangiye kubona ko muri Amerika ikintu gishobora kuba gihendutse, gishobora kuba gihenze kubungabunga. Ikintu cya gatatu gishobora kugutungura ugeze muri Amerika, uzasanga umushahara ari mwinshi. Ariko iri jambo ariko uzaryibaza kenshi, cyangwa se uzahura naryo kenshi ukigera muri Amerika. Iki ni kimwe mu bintu bishobora gutera umunyafurika urujijo. Urebye umushahara ushobora kuvuga uti wow, aya mafaranga ni menshi. Ariko nureba umushahara gusa ntabwo wakirengagiza ibi ngibi. Umushahara ni mwinshi, ariko ukeneye gukodesha inzu, ukeneye kwishyura amashanyarazi, ukeneye kwishyura interinete, ukeneye kwishyura insurance, ukeneye kwishyura transport,
ukeneye kwishyura imisoro, ukeneye kwishyura ibiryo n'ibindi byose byishyurwa buri kwezi. Numara kwitegereza ibi nibwo ushobora kumenya ko umushahara munini udahita usobanura ubuzima buhenze cyangwa buryoshye muri Amerika. Hari umuntu ushobora kubona amafaranga menshi kurusha ayo yigeze abona akiri muri Afurika, ariko nyuma yo kwishyura ibyo byose twarondoye haruguru agasigara yibaza ati amafaranga yagiye he? Iryo ni isomo abanyafurika benshi biga bageze muri Amerika. Ikintu cya kane, siko buri gihe biba bisobanura. How are you? N'andi magambo atandukanye. Hari amagambo uzagenda wumva ukigera muri Amerika, ushyire mu busobanuro bwawe usanzwe uzi, ugire ngo nicyo bisobanura, ariko ahanini usanga atari cyo bishatse kuvuga. Reka tuvuge ku kintu gito ariko gishobora gutera urujijo. Ugeze muri shop, umuntu mutaziranye akakubwira ngo how are you? Byanze bikunze uzahita wibaza uti arashaka kumenya uko meze. Cyangwa ugasohoka umuntu akakubwira uti have a nice day. Mu muco wacu amagambo nk'aya ashobora kuba ari ayo gutangiza ikiganiro cyo kugirana n'umuntu, ariko muri Amerika rimwe na rimwe ni uburyo bwo kuba polite. Ntabwo buri gihe aba ashaka kumenya amakuru yawe cyangwa se akeneye kugira icyo amenya kuri wowe. Ibi ni bimwe mu bintu bito ariko bigufasha kumenya ko wageze mu wundi muco utari uwo mu gihugu cyawe cyo muri Afurika. Ikintu cya gatanu uzahura nacyo kigera muri Amerika bwa mbere, uzahura n'abantu bava ku migabane itandukanye. Umunyafurika ugeze muri Amerika bwa mbere ashobora kugira ikindi gitangaza. Ushobora kujya ahantu ugahura n'abantu bakomoka mu bihugu byinshi bitandukanye, haba abo muri Afurika yawaturutsemo, Aziya, Europe, Amerika Latine, East Middle n'ahandi hatandukanye. Rimwe na rimwe ushobora no gusanga hari neighborhood ifite abantu benshi bakomoka mu gihugu kimwe. Uzabibwirwa nuko uzasanga resitora y'Abanyafurika, ubone shop y'Abanyafurika, urusengero rw'Abanyafurika cyangwa se community y'Abanyafurika. Icyo gihe nibwo ushobora gutangira kumva ko nubwo uri kure ya Afurika, kugera muri Amerika kimwe mu bintu bizagutungura. Uzatangira kwibaza ngo kuki ntabona akazi. Noneho hano niho hantu ibintu bishobora gutangira gukomera. Umunyafurika ashobora kugera muri Amerika afite degree, afite masters, afite bachelor, afite experience y'imyaka myinshi akora, akavuga uti ubwo ngeze hano nzabona akazi keza. Ariko siko bikora. Uzabona job posting igusaba experience ariko yo muri Amerika. Kugira ngo ubone ako kazi, rimwe na rimwe bazagusaba certificate runaka cyangwa se credential zigomba kubanza kwemezwa. Uwo muntu ashobora kwibaza ati none se imyaka yose nize yamariye iki? Aha niho benshi batangira urugendo rushya. Bamwe bagatangira ku kazi kari munsi y'urwego rw'amashuri yabo, bamwe bakongera gufata umwanya bakiga amashuri, bamwe bagashaka za certificate zitandukanye, bamwe bakiga uburyo batangira business. Ariko ikintu gikomeye ni iki: kuba watangiriye hasi ntabwo bivuze ko ariho uzarangirira. Ikintu cya karindwi kizagutungura ukigera muri Amerika bwa mbere, ubwigunge bushobora kuza utabwiteguye. Iki ni ikintu abantu benshi batavuga cyane. Muri Afurika community ishobora kuba igice gikomeye cy'ubuzima. Ushobora kugira abaturanyi benshi, ushobora kugira inshuti nyinshi, ushobora kugira imiryango myinshi. Umuntu ashobora kuza mu rugo atakubwiye ukumva kugezeho. Nugera muri Amerika ibi siko uzabibona. Muri Amerika ushobora gutura muri apartment,
ukamara igihe utazi neza n'umuntu muturanye. Abantu baba bafite gahunda zabo, akazi, imiryango, amashuri, ibyo bagomba kwishyura, imyidagaduro mu buryo bwabo. Muri Amerika ushobora kugira amafaranga, ukagira akazi, ukagira inzu nziza, ariko nijoro ukicara mu nzu wenyine, ukabura n'uwo mwaganira. Nicyo gituma uzasanga muri Amerika hari kominote nyinshi zitandukanye z'Abanyafurika. Ku mwanya wa 8 cyangwa se ikintu cya 8 kizagutungura cyangwa uzabona bwa mbere nugera muri Amerika, uzasanga ko freedom ihwanye no kugira responsibility nyinshi. Muri Amerika uko urushaho kubona freedom nyinshi, uko ushobora gufata ibyemezo byinshi ku buzima bwawe, menya ko iyo freedom izana na buri kiguzi. Uko wifatira ibyemezo byinshi bitandukanye, ni nako ugira inshingano zitandukanye. Ni wowe ugomba gutegura budget yawe, ni wowe ukurikira bills zawe, ni wowe ushaka insurance, ni wowe utegura transport, ni wowe ukurikirana paperwork, ni wowe ugomba gutegura ejo hawe. Nta wundi muntu ukugira inama cyangwa muganiriyeho. Nta muntu uhora akubwira icyo gukora, kandi kuri bamwe ibyo ni byiza cyane, ariko ku bandi bishobora kuba pressure. Nibwo umuntu amenya ko ubwisanzure bwinshi busaba discipline nyinshi. Ikintu cya 9 kizagutungura cyangwa se ugomba kwitegura mu gihe ugiye muri Amerika bwa mbere: ubukonje bukabije. Reka tuvuge ko umuntu uturutse muri Afurika, ikintu ashobora kutibagirwa ni winter. Ushobora kubyuka mu gitondo ukareba hanze ugasanga ibintu byose byera, snow, imodoka iriho urubura, imihanda ikonje, umuyaga ukonje cyane, ugasohoka wambaye jacket, ukongeraho sweater, ukongeraho indi jacket, maze ukibaza uti abantu baba hano babaho bate? Ese ubu buzima babaho gute? Ariko inyuma y'igihe ukamenyera kuko Amerika si ahantu hamwe, hari ahakonja cyane ariko hari n'ahashyuha cyane. Ni igihugu kinini gifite klima zitandukanye. Ikintu cya 10 ugomba kumenya cyangwa se uzahura nacyo kigera muri Amerika bwa mbere: ugomba kumenya ko Amerika si iherezo, ahubwo ni intangiriro. Tugeze ku kintu cya nyuma, kandi wenda ni nacyo cy'ingenzi wowe wifuza kujya muri Amerika wamenya. Abantu benshi bajya muri Amerika bafite intego imwe: nzagerayo ubuzima buhite buhinduka. Ariko iyo ugezeyo usanga Amerika itaguhaye ubuzima nk'ubwo wifuzaga. Amerika nugerayo izaguha opportunity, ariko opportunity igomba gukorwaho. Hari ugomba gutangirira hasi, hari uzasabwa kongera kwiga, hari uzasabwa kubanza kwihangana, hari ugomba gukora imirimo utekereza ko atakora. Hari igihe amafaranga aba make, hari igihe umuntu yumva ashaka kwisubirira iwabo, ariko bamwe bagakomeza umwaka umwe, imyaka 2, imyaka 5, imyaka 10, buhoro buhoro bagatangira kubaka ubuzima, bakabona akazi keza, bakabona business, bakagira inzu, imiryango, amashuri, mbese bakabona ubuzima bushya. Icyo gihe umuntu atangira gusubiza ikibazo yari afite akigera muri Amerika, aho yibazaga ati naje hano gukora iki? Icyo gihe abatangiye kubona ibisubizo. Kujya muri Amerika ntabwo ari ukugera mu gihugu cy'amafaranga gusa, ni ukugera mu gihugu gifite umuco wacyo, gifite amategeko yacyo, gifite imibereho yacyo, ndetse gifite n'ibibazo byacyo. Icyo wamenya cyo, buri munyafurika agira inkuru ye. Hari abahagera bakavuga ati aya niyo mahirwe yanjye, hari abahagera bakavuga ati birakomeye kurushaho n'urutse,
hari n'abagerayo bagahita bigarukira muri Afurika, hari n'abagenda bakapfirayo, hari n'abubaka ubuzima bushya bakabayo burundu. Ariko wenda ikintu gikomeye kurusha byose ni iki: ntabwo Amerika ihindura umuntu. Urugendo umuntu anyuramo muri Amerika rumwigisha uko yakwiyubaka. Niba warigeze gutekereza kujya muri Amerika cyangwa utekereza kujyayo, cyangwa se ukaba uhatuye, ndakubaza ikibazo kimwe: ni iki cyagutangaje cyane reka dusoreze ahangaha, tuzagenda turebera hamwe ibindi bintu bitangaje haba ku isi yose ndetse n'ibindi bintu bitangaje muri Amerika utari uzi.